Haleluya, mwaramutse. Yesu ashimwe. Shima Imana, Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Haleluya. Yesu niwe nishema yambereye ubuhungiro acyamura amaboko yambereye ubuhungiro. Yesu niwe nishema yambereye ubuhungiro yambereye ubuhungiro. Umwami wanje, umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Ni igicucu, yambereye ubuhungiro. Agaritara nijoro, yambereye ubuhungiro. Umwami n'igicucu, yambereye ubuhungiro. Agaritara nijoro, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Umwami wanje, umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Sinzahava. Haleluya, Yesu narakubonye, Yesu uri mwiza, nazamemukira. Yesu we wambere ubuhungiro we, nagonza vaho. Yesu wambereye ubuhungiro. Ukwezi muri uku kwezi umbereye ubuhungiro mana, zamemukira we. Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, gitare we, haleluya, gikomeye.
ikomeye. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya, we yambereye ubuhungiro. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Yesu niwe twihishemo, twakwihishemo uraturinda, twakwihishemo utubera imbaraga, twakwihishemo utubera ibyiringiro, twakwihishemo utubera umucunguzi, utubera umwami, utubera byose. Twakwihishemo abagome baratubura, twakwihishemo ingambanyi ziratubura, twakwihishemo inkozi z'ibibi ziratubura, twakwihishemo uratwemerera tukwihishamo, twakwihishemo dutambuka hari hakomeye, twakwihishemo imitima yacu irakomera turakomezwa, twakwihishemo tugira amahoro, twakwihishemo tubona ubugingo, twakwihishemo tugira umunezero, twakwihishemo tubona uburinzi bukomeye. Shimwa, shimwa, himbazwa, cyubahiro n'ikibi cyawe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Haleluya, niwubahwe igitare gisumwa n'amahanga, niwubahwe mwami mwiza, niwubahwe nyiri icyubahiro, niwubahwe nyiri imbabazi, niwubahwe nyiri ubuntu, niwubahwe mana nyamana. Haleluya, singizwa, himbazwa, niwubahwe uyu munsi iteka n'iteka. Izina ryawe nirikuzwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uruwera, uruwera, uruwo kwizerwa, uruwo gusingizwa, uruwo gushyirwa hejuru. Uwiteka nticyatubuza kugutambira ngo tuguhimbaze. Niwamamara iki gitondo, niwamamara izina ryawe turarizamuye. Shimwa ko watwemereye ukatubera ubuhungiro, shimwa ko watwemereye ukatubera umukiza. Yesu shimwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, ibyakozwe n'intumwa 9 umurongo wa 31. Haravuga ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo Petero akiza Ayineye. Hanyuma ku murongo wa 31 haravuga ngo nuko itorero ryose ryari i Yudaya hose n'i Galilaya n'i Samariya rigira amahoro, rirakomezwa kandi rigenda ryubaha umwami Yesu, rifashwa n'umwuka wera, riragwira. Nuko itorero ryose ryari i Yudaya hose n'i Galilaya n'i Samariya rigira amahoro, rirakomezwa kandi rigenda ryubaha umwami Yesu, rifashwa n'umwuka wera, riragwira. Reka dusenge, ubwire Imana ngo Mana nkomeza muri uku kwezi dutangiye, nkomeza muri ibi bihe, nkomeza uyu munsi. Ubungere ubwire Imana ngo Mana mpa amahoro, ubwire Imana ngo mpa amahoro. Uha amahoro umuryango wanjye, uha amahoro umutima wanjye, uha amahoro ibihe byanjye, uha amahoro ubuzima bwanjye, uha amahoro imibereho yanjye, uha amahoro. Ubwire Imana iguha amahoro aho ukeneye amahoro hose, ubwire Imana iguha amahoro. Muri uku kwezi Imana yuzuzemo amahoro, kandi wongere ubwire Imana ngo Mana nshoboze kukubaha, ngende nubaha Yesu, umwami Yesu. Ubwire Yesu ngo mwami Yesu nshoboza kukubaha, nshoboza gukora ibyo ushaka, nshoboza gukiranuka muri uku kwezi. Soza umwaka nkubaha, soza umwaka ngushakana umwete, nshaka mu maso hawe. Nsoza umwaka, haleluya, nizeye ibyiringiro byanjye biri muri wowe Yesu Kristo. Kandi wongere ubwire umwuka wera ngo mfasha, bwira umwuka wera ngo mfasha muri uku kwezi, mfasha gukiranuka, mfasha mu nzira zanjye zose. Ninkeneye wowe, nifasha, fata amaboko, nifasha. Bwira umwuka wera agufashe. Ibyo uzakora byose umwuka wera azagufasha. Nusenga umwuka wera muzafatanya mu gusenga. Ibyo uzaba urimo nujya kuvuga ubutumwa umwuka wera azagufashe. Haleluya. Ibyiza uzagambira gukora umwuka wera azabigufashemo, akubashishe, adushoboze muri byose. Iki gitondo tubwire umwuka wera w'Imana adufashe, kuko ni umufasha twahawe. Kandi ngo rifashwa n'umwuka wera riragwira. Haleluya. Ubwire umwuka wera akugwize.
hari igihe ibyacu bizamo gutubywa cyangwa se gutuba cyangwa se kugabanuka cyangwa se kunyagwa cyangwa se guhera, ariko Uwiteka aratugwiza, aratunyagurira akatugwiriza, aragwiza. Ni ukuvuga ngo Uwiteka atubura ibyacu, Uwiteka yagura ibyacu. Mu gifaransa ni multiplication. Haleluya. Ubwira Uwiteka ngwiriza ibyanyu. Ibyo ushaka ko Uwiteka kugwiriza ubimubwira. Ashaka kugwiriza urubyaro, ashaka kugwiriza amaboko, ashaka kugwiriza abantu, ibyo Uwiteka ashaka kagwiza umubwira bigwiza. Ashaka kugwiriza amafaranga, Uwiteka umubwira ati mwami nagiraga ngo ungwirize. Imana igiye ibikora ikagwiza mu izina rya Yesu, ikatugwiriza tukagira byinshi ndetse bisagutse biduhagije, kuko niko yavuze. Tugomba kugira umudendezo haba mu mwuka ndetse no mu mubiri, kuko Uwiteka niwe ubikora, Uwiteka niwe ubitanga. Turabimubwira hanyuma nawe akaturebera akabidukorera. Turi abana be, umwami ahimbazwe. Mana turagushimiye, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze. Turagushimiye mwami, imbabazi zawe n'ubuntu, neza yawe itagira akagero. Turagushimiye, uri umwami w'amahoro. Gitondo asabye ngo amahoro yawe yomatane natwe uyu munsi ubemo amahoro aho tugenda hose, aho turi hose. Kandi Kristo mwiza ugendane natwe, tugende kukubaha mwami, bifatane n'umunsi wacu, tubyubahirize, tubikore, tubisoze. Udukomeze kandi udukomeze mu rugendo rw'agakiza, udukomeze mu buzima, ukomeze intambwe zacu, ukomeze amaboko yacu, ukomeze imirimo yacu, ukomeze urubyaro rwacu, ukomeze inzu zacu, ukomeze imiryango yacu. Udukomeze twe kunanirwa, udukomeze turakomera mu izina rya Yesu. Aho twajegajegaga mwami, udukomeze intambwe zacu zazigazega, uzikomeze ubuzima bwacu bukomeze muri saha y'uyu munsi mwami. Udukomeze mu izina rya Yesu. Tugende tukubaha, dusengeye kubaha Imana. Yakubaha Imana kugwire muri twe, kubaha Imana biryomatane natwe, kubaha Imana tuyubahe, kubaha Imana bishorere ubuzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana yera, udufashe Mwuka wera w'Imana kandi utugwize. Wowe urema utugwize, utugwirize ibyacu, utugwirize, utwagure mu izina rya Yesu. Tugwirize mwami mu buzima bwacu, mu bifatika, mu isi y'umwuka, utugwize mu izina rya Yesu. Urakoze gitare, urakoze papa. Amen. Shalom shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Gira busangije, gira bubyukije, bazinduke basenge, bashima Imana, bahimbaza Imana. Shalom.